Yesu mutima wacu wose tumushyire mu byacu abibe number one Ushakashaka imana na uryajya Tuyishakashake n'umutima wacu wose Tuyikundire tuyiyoborere Tuyigire number one Ushakashake Yesu n'umutima wacu wose Tumushyire mu byacu abibe number one Guca bugufi twegereye inshuti yacu Soko y'ubuvandimwe n'urukundo Wemera n'ukwizera Tumugire number one Ushakashake Yesu n'umutima wacu wose Tumushyire mu byacu abibe number one ababyeyi bakugire number one ushakashake Yesu umutima wacu wose tumushyire mu byacu abibe mu number one utuye urubyiruko rw'isi yose Yesu ururinde ingeso mbi Yesu guca bugufi rukukire number one ushakashake Yesu hejuru number one Jesus hejuru number one yekanyega mubyeyi Mariya duha urumuri n'imbaraga tubeho tukurikize ivanjiri Mwana wawe tumugire number one mu byacu ushakashake Yesu umutima wacu wose tumushyire mu byacu abibe mu number one ubasaseridoki ni number one babikira bose ni number one ubihaye imana bose ni number one ubana n'urubyiruko ni number one bari n'abategarugori ni number one abagabo n'abasore ni number one bashakanye bose ni number one basaza n'abakecuru ni number one bayobozi bose Banyarwanda twese ni number one Bakristu twese ni number one Hakisane mbere yuko tumushimira reka rwose yivuge imyato sibyo reka yivuge pe atwibwire atubwire aho yiga atubwire buri kimwe kuri we sabikwiye bwira mugenzi wawe ngarabikwiye urakoze nitwa Rwema Ineza Evanisage nkabanuruka muri paruwasi ya Saint André Gitarama diocese ya Kabgayi nkuko bari babivuze ngiye kwivuga imyato
nigaga kuri Saint André mu wa gatandatu primaire ngo ngiye mu wa mbere mu iseminari Sereho. Wacu ni Kagitarama mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Reka tumushimire, sibyo? Sibyo? Yego. Ujizane hakwiyama obela vex bravo hex ti kalabanka signorita arakoze cyane yatwibwiye. Ndatekereza ko afite buriya na YouTube channel abaje niyo mvuze ibyo ngibyo murabyumva cyane, muzakore subscribe sibyo. Hanyuma tukiraho turakomeza gushimira ibitangazamakuru Patches TV. Nimugoroba nizere ko niba turi abaje ibihumbi 4 cyangwa 5 subscribe ibihumbi 2 ziyongere kuri Patches TV. Murabyemeye? Yego. Zamura ikiganza uvuge ngo ndabyemeye. Ndabyemeye. Imana ibahe umugisha. Mukanya rero ndagira ngo ahantu muri mwese abajene mumfashe dutuze, kuko ituze ni ngombwa, tugiye kugera mu mwanya ukomeye cyane. Ariko mbere y'ibyo ngibyo rero, umunyarwanda yaravuze ngo intumwa ntiyicwa, kandi ngo aho kunigwa n'ijambo wanigwa.